Munyankuyu Ramada kuri ubu afite imyaka 22 yaturutse mu karere ka Gatsibo afite imyaka 13 akora akazi ko mu rugo nyuma atangira kwishora mu biyobyabwenge. Andangiye akazi ko mu rugo nkajyamo ndagakora igihe gitoya ntangira kunywa itabi ibiyobyabwenge ka kazi karananira kananiye biba ngombwa ko banyirukana ahubwo nahise nkomeza ubuzima bw'i Kigali nyine ndakomeza ndabutambuka aho nibye aho nagize nte n'abari baturanye na Munyankuyu bemeza ko yari yarabumije. Nemuzeho nakunda kubona uducupa twa kore bari mu bimwe byabo ngo no gupuriza noneho wenda no kwiba ibintu mu panga gutyo waba umukoresheje ukawusanga kandi agatwaye waba gutumyeho amakara wamuzana wacu ugasaba telefone ajyanye. Iyo myitwarire ya Munyankuyu yaje gutuma atabwa muri yombi ajyanwa mu kigo ngororamuco no guteza imbere imyuga cya Iwawa. Iwawa narahabaye ngezeyo ubuzima bwaho ntago bwangoye gusa bwatumye nitekerezaho mbona ko ibyo nari ndimo bitari byo mbona no kuba igihugu gitekereje kutuzana ahantu hariya tukava mu biyobyabwenge nabyo ari iby'agaciro. Muri nge naje nafashe umwanzuro wo kutabisubiramo kuko nari nzanye n'umwuga. Mu kigo cya Iwawa Munyankuyu yahawe amasomo y'imyuga ndetse n'amasomo ngororamuco. Byose byamugize umuntu utakirara mu muhanda ndetse utanatunzwe n'ibiyobyabwenge. Imyuga yize mu kigo cya Iwawa niyo imubeshejeho. Kuri ubu abasha kwikodeshereza inzu ndetse anabasha kwizigamira. Umuntu abajya mu bipangu byose hahandi wajyaga wiba ubu noneho twebwe twinjirayo turimo dukora kandi ukamukorera ibintu akishima neje akaguhamagara kuri telefone ati ngwino wongere unkorera kandi kazi. Ubu ngubu mbasha no kwizigamira mfite konte muri sako ya Kacyiru mfitemo n'amafaranga make y'ibihumbi 40 nteganya no kuyongera gusa ntago nshaka kuyagabanya ndashaka komeza kwiyongera ku buryo azagira icyo amarira ejo hazaza nanjye byibuze nkuko navuye mu cyaro ndi umukene nanjye ndashaka kuzitwa umukire hano muri Kigali nanjye nkubakamo inzu niyo ndoto yanjye kuri ubu ngubu mfite. Kuri ubu Munyankuyu akora muri koperative yitwa Ubuzima Bushya. Ari Iwawa yize umwuga w'ubwubatsi ariko yaje no kwegera abagenzi be nabo bizi Iwawa abigiraho ububaji none nabyo bimufasha guhaha. Ababonaga Munyankuyu bagahisha ibyabo ngo atabitwara ubu baramwakira ndetse ufite ikiraka akakimuha. Ubu rero akaba ageze no ku ntambwe ishimishije kuko abasha kwirihira inzu akabasha no kwigaburira no kwiyambika. Akaba rero yarahindutse nta nubwo akinywa ibiyobyabwenge nta nzoga anywa nta n'itabi. Ngira kumubona mbona ari umutekinisiye mubona hariya ku isoko mbona ari umutekinisiye babaza bakora intebe ibitanda hanyuma tuza kubwirana n'abandi tuvuga ko wa muhungu yabaye umwana mwiza nta gakiri mayibobo arakora ibitanda ubu ni boss. Impinduka zabaye mu myitwarire no mu buzima bwa Munyankuyu Ramada ni umusaruro w'amasomo ngororamuco n'ay'imyuga bitangirwa ku kigo cya Iwawa giherereye mu karere ka Rutsiro. Urubyiruko rubarirwa mu 6400 rumaze gusoza amasomo Iwawa mu gihe cy'imyaka 5. Umukunzi Mediatrice Televiziyo y'u Rwanda.